gusoma Bibiliya ku buryo burambuye. Igitabo cy'Iyimukamisiri umutwe wa 9, icyago cya 5, umuze uyogoza amatungo. Uhoraho abwira Musa ati: genda usange Farawo, umubwire uti Uhoraho Imana y'Abaheburayi aravuze ngo: rekura umuryango wanjye kugira ngo ujye kunsenga. Niba kandi wanze kubarekura ngo bagende, ugakomeza kubabuza, ngaho ukuboko k'Uhoraho kugiye gushikama ku mashyo yawe ari mu gasozi, ku mafarasi, ku ndogobe, ku ngamiya, ku nka no ku matungo magufi, byose umuze ubitsembe. Nyamara Uhoraho azarobanura amashyo ya Isirayeli mu mashyo y'Abanyamisiri, maze kuzagira igipfa na kimwe mu matungo y'Abayisirayeli. Nuko Uhoraho agena igihe, avuga ati: ejo Uhoraho azakora ibyo ngibyo mu gihugu. Uhoraho abigenza atyo kuva bukeye bwaho, amatungo y'Abanyamisiri yose arapfa, ariko ntihagira itungo ripfa ryo mashyo y'Abayisirayeli. Farawo arabaririza asanga nta tungo na rimwe ryapfuye mu mashyo ya Isirayeli. Nyamara umutima wa Farawo wanga kuva kwizima, ntiyareka rubanda bagenda. Icyago cya 6, ibibyimba. Uharabwira Musa na Aroni ati: nimuyore umurayi w'itanura wuzuye ibiganza. Musa aze kujugunya mu kirere ari imbere ya Farawo, uraza guhinduka urwavumba rutwarwe n'umuyaga hejuru y'igihugu cyose cya Misiri, utera abantu n'amatungo gupfuruta no gututumba ibibyimba ku mubiri mu gihugu cyose cya Misiri. Benda rero umurayi w'itanura, maze bahinguka imbere ya Farawo. Musa awujugunya hejuru, maze utera abantu n'inyamaswa gupfuruta no gututumba ibibyimba ku mubiri. N'abapfumu ntibashobora guhinguka imbere ya Musa ku mpamvu y'ibyimba, kuko abapfumu bari buzuyeho ibibyimba nk'Abanyamisiri bandi. Nyamara Uhoraho atera umutima wa Farawo kunangira, maze Farawo ntiyumva Musa na Aroni kuko Uhoraho yabibwiye Musa. Icyago cya 7, urubura. Uhoraho abwira Musa ati: uhaguruke mu gitondo cya kare, maze uhinguke imbere ya Farawo, umbwire uti Uhoraho Imana y'Abaheburayi aravuze ngo: rekura umuryango wanjye kugira ngo ujye kunsenga, kuko ubu ngubu ho ibyorezo byanjye byose ngiye kubiguteza. Wowe n'abagaragu bawe n'abaturage bawe, kugira ngo umenyereho ko nta n'umwe ku isi duhwanye. Iyo mbishaka mba narambuye ukuboko kwanjye, maze nkaguteza umuze, wowe n'abaturage bawe, ukaba wararimbutse ku isi. Nyamara dore icyatumye nkureka ukagumaho, ni ukugira ngo mwereke ububasha bwanjye, maze bazasingize izina ryanjye ku isi hose. Niba rero ukomeje kuziga umuryango wanjye ukawubuza kugenda, dore ejo kuri aya magingo nzagusha urubura rw'urucukirane rutigeze rubaho mu Misiri kuva aho yaremewe kugeza ubu ngubu. None rero ubu ngubu ohereza intumwa uhungisha amatungo yawe n'icyo ufite cyose ku gasozi, ko abantu bose n'inyamaswa zose bizaba byagumye ku gasozi, ntibizabe byungamishijwe mu mazu, bizahondagurwa n'urubura maze bipfe. Mu bagaragu ba Farawo watinye ijambo ry'Uhoraho wese ahungishiriza mu mazu abagaragu be n'amatungo ye, naho abahinyuye ijambo ry'Uhoraho barekera abagaragu babo n'amatungo ku gasozi.
Uharabwira Musa ati rambura ukuboko kwawe werekeza ku ijuru kugira ngo urubure rugwe mu gihugu cyose cya Misiri ku bantu ku nyamaswa no kuimera byose mu mirima. Musa atunga inkoni ye hejuru maze Uhoraho arekura inkuba n'urubura imirabyo iracicikana ku isi nuko Uhoraho agusha urubura mu gihugu cya Misiri. Hagwa urubura ruvanze n'inkuba, urubura ruteye ubwoba rutigeze rumera nk'urwo mu gihugu cya Misiri kuva aho kitiwe igihugu. Mu gihugu cyose cya Misiri urubura ruhondagura ibyari ku gasozi byose, kuva ku bantu kugeza ku nyamaswa. Urubura ruhondagura ibimera byose mu mirima kuva ku byatsi kugeza ku biti. Ntihagira ahantu rutangwa uretse mu gihugu cya Gosheni Abayisraeli bari batuye. Farawo ahamagaza Musa na Aroni maze arababwira ati ubu ngubu ho nemeye ko nacumuye, Uhoraho niwe uri mukuri, naho jyewe n'igihugu cyanjye tukaba mu cyaha. Nimwinginge Uhoraho kugira ngo izo nkuba zikaze n'urubura bisigeho, nzabareka mugende mwe kuguma hano ukundi. Musa arambwira ati ninsohoka mu mujyi ndatega amaboko ndakambira Uhoraho maze inkuba zirorere kandi n'urubura rureke kugwa kugira ngo umenye ko isi yose ari Uhoraho. Nyamara wowe n'abagaragu bawe nzi neza ko mutarageraho gutinya Uhoraho Imana. Ibiti byera ubudodo n'ingano za bushoki bihinduka imirara, koko rero za bushoki zari amahundo n'ibiti byera ubudodo ari uruyange, ariko ingano zindi z'ingano gaju ntibyononekara kuko byo byera bitinze. Musa ava kwa Farawo asoka mu mujyi atega amaboko atakambira Uhoraho maze inkuba n'urubura birarorera kandi imvura ntiyongera kwisuka kuri n'urubura n'inkuba bihosheje. Imvura ntiyongera kwisuka ku isi. Farawo ngo abone ko imvura n'urubura n'inkuba bihosheje akomeza gucumura, we n'ibyegera bye banga kuva ku izima. Umutima wa Farawo ugumye kunangira maze ntiyareka Abayisraeli bagenda nk'uko yari yabwiye Musa. Iryo ni ijambo ry'Imana, turishimiye Imana. Hari ubusobanuro muri Bibiliya ntagatifu batanze hasi 9:11 na ba bapfumu baratsinzwe burundu maze ikimwaro kirabataha, ariko Farawo n'ibyegera bye banga kumvira Uhoraho. 17 Misiri imaze kuzahara. Nyuma y'abapfumu ubu n'abagaragu ba Farawo batangiye kwijujuta no kumuvuguruza ku mugaragaro, kuko rero niwe wenyine ukomeje kwirata no kwanga kuva ku izima ngo yumvire icyo Imana imubwira. Twebwe si isomo ratubwira iki? Umutwe wa 9 w'igitabo cy'Iyimukamisiri uratubwira ukuntu Imana igira ububasha, uratubwira ukuntu Imana iyo itakambiye yumva. Abantu batinya urupfu na Farawo yageze aho ahamagaza Musa na Aroni ati nimusabe maze inkuba zigabanye kwesa ni inkuba zikaze n'urubura bisigeho, nzabareka mugende. Ahangije Musa arabikora ariko nabwo yanga kuva ku izima. Ibi byago 10 byandikiwe kugira ngo tubone ukuntu Musa yanangiye ko Farawo yanangiye. Ni ikimenyetso cy'uko natwe Imana idukorera ibintu byinshi byinshi igira ngo duhinduke, ikatwereka inzira nziza tugomba kunyura, ariko tukanangira twihitiramo inzira mbi kandi ugasanga nibwo ingaruka mbi zitugezeho. Twirinde kunangira umutima nka Farawo, ahubwo natwe ngo tumeze nka Zaburi ya 94 yawe uyu munsi mwakunda kumva ijwi rye ntimunangire umutima wanyu. Natwe rero dufungure umutima twemere Imana idukoreshe uko ishaka kandi dukoreshe ibyiza. Mugire
mugire ijoro ryiza, mukomeze mugire ibyanditswe bitagatifu. Murakoze.